munyemerere turebere hamwe amakuru meza cyane natwe atugezeho muri kano kanya n'amakuru meza ku Banyarwanda bose dore ko urwana narwo rumaze kuba rwakunguka icyamamare gikomeye cyane mu gukina filime hariya muri Hollywood muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ni umukinnyi ukomeye cyane uzwi muri filime yamamaye cyane ya Black Panther rero ni Winston Duke wamaze kuba yabona ubwenegihugu bw'u Rwanda uburera akaba yitwa umunyarwanda urumva ko u Rwanda ari inkuru ziza ndetse no ku Banyarwanda kandi igihugu cy'u Rwanda cyungutse icyamamare gikomeye cyane mu gukina filime dore ko ari na filime ateganya kuba yagaragaramo filime izaba irimo ibyamamare bitandukanye hari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ni ibyamamare bizaba byahuriyemo bikomeye cyane yaba ibituruka ku mugabane wa Afrika ndetse muri Aziya ndetse no ku isi yose ni byamamare bizaba bikomeye cyane harimo abakinnyi bo muri Amerika n'ubundi musanzwe muzi nk'uko tubikomeze kugenda tugaruka kuri aya makuru gusa n'amakuru ari breaking news tugiye kuba twarebera hamwe turaza kuba twagarukaho mu buryo bwimbitse mu makuru yacu akurikira gusa tugiye kuba twagaruka kuri mwe by'ingenzi wabasha kubamenya n'ubundi kuri uyu mugabo ndetse tunakubwire n'igihe yaje kuba yabonera ubwenegihugu Se byagenze bite byose uraza kuba bisobanukirwa tugiye kubana muri inkuru ya kinyemu ya mafilime byose urasobanukirwa kurusha gusa n'ubundi niba ari ubwa mbere ubanye natwe ndagusaba gukanda kuri subscribe kugira ngo tukomeze kubana mu makuru agiye atandukanye avugwa mu Rwanda ndetse no hanze yarwo ngo wayikaze Nyuma yuko kuri uyu wa gatanu habaye umuhango wo kwita izina abana b'ingagi 23 ukwitabirwa n'ibyamamare bitandukanye birimo na Winston Duke wamamaye muri filime Black Panther kuri ubu uyu mugabo yamaze kubona ubwenegihugu bw'igihugu cy'u Rwanda urumva ko nubundi yamaze kuba umunyarwanda ubu Winston Duke ari kwitwa umunyarwanda Iki cyamamare muri Hollywood gifite imyaka 36 uretse kuba mu bimena muri filime yanakinnye mu zindi filime zirimo 9 Days Spencer Confidential ndetse niyo bita US ubu ategerejwe mu yitwa The Fall Guy azahuriramo n'abarimo Ryan Gosling na Aaron Taylor Johnson mu minsi iri imbere ni filime itegerejwe na benshi ni filime izaba idasanzwe ni filime ikundwa n'abatari bake kuri iyi si dore ko iyi filime itegerejwe n'amamiliyoni menshi cyane hano muri iyi si arahiriye kuba umunyarwanda mu gihe yari yaragaragaje ko yishimiye kwitabira ibibiro byabereye mu Kinigi tariki ya mbere nzeri na 23 aho yagaragaje amarangamutima atewe no kuba ari mu gihugu akunda aricyo u Rwanda Duke yishimiye kwita izina ingagi inarumikwa ni mu gihe ku munsi wa ukurikiyeho perezida Paul Kagame yakiriye muri village urugwiro Winston Duke ndetse na Danayi Gorilla Mu bandi bitabiriye uyu muhango kwita izina ingagi harimo umunyarwenya bita Kevin Hart wamamaye muri filime zigiye zitandukanye ukunda gukina filime na Derek rero muzi cyane nawe w'icyamamare hari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse nawe akaba ari mu bakunzwe hari mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse no ku isi yose ikindi cyamamare ni Idris Akuna Eliba wigeze gutorwa nk'umugabo ukurura cyane abagore ku isi ari kumwe n'umugore we Sabrina Eliba bise umwana w'ingagi na Rame Natwe na makuru twe twuje kwa twakugezaho muri kano kanya mu buryo buvunaguye gusa makuru yacu akurikira turaza kuba twabigarukaho mu buryo burambuye kugira ngo nawe ukomeze gusobanukirwa byinshi kurusha gusa n'ubundi niba ari ubwa mbere warobanye natwe ndagusaba gukanda kuri subscribe ndetse uke no gukanda kukazogera kugira ngo amakuru tuzadushyira azagita kugeraho muri ako kanya ugire byiza n'Imana ikomeze kwa nawe ciao ciao dusubire mu makuru ataha kano ngire ngo suze kane nkwifurize kugubwa neza shuti mukundwa ari hose mu mpande z'igihugu ndetse n'impande zose zitandukanye waba uri hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse n'abari hanze yarwo nongiye kugusuhuza ari nako nkwifuriza kugubwa neza ahuri hose kuri uyu munsi wa none na makuru mashya cyane gusana na makuru ababaje na makuru ati agahinda akomeje kugenda agarukaho n'iminyamakuru bigiye bitandukanye ndamya neza ko na ushobora kuba wayumvisheho aya makuru gusa kuri uyu munsi none tukuzaniye amakuru arenzeho kuyo waba wabwiwe cyangwa se ko yo waba wamenye kuri uyu munsi none ku musenateri witwa Nidendereza William yamaze kwitaba imana tugiye kuba twagarukaho tuyarebere hamwe kugira ngo nawe usobanukirwe byinshi kurusha gusa n'ubundi niba ari ubwa mbere ugiye kubana
natwe, ndagusaba gukanda kuri subscribe kugira ngo tujye tubana amakuru avugwa hano mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Ariko ikindi ndakwibutsa gukanda like, share kugira amakuru agere kuri bose, wibuke no gutanga igitekerezo cya muri comment kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi. Ngo ikaze rero muri izi breaking news, twese tudatinze reka turebere hamwe ibyamakuru y'umusenateri Nidendereza William wamaze kwitaba Imana. Muri make reka tubanze tukubwire inshamake n'ubundi z'urupfu we, ese yaje kuba yazira iki kugira ngo tuze kwinjira no mu yandi makuru wumve uko byifashe. Ni umuyobozi n'ubundi wari usanzwe ukomeye ufata ndetse n'ibyemezo bikomeye cyane. Senateri Nidendereza William yitabye Imana kuri iki cyumweru tariki ya 3/2/2023 aguye mu bitaro byitiriwe Umwami Faisal. Inkuru y'urupfu rwa Senateri Nidendereza William yamenyekanye ku mugoroba w'ejo ku cyumweru ku itariki 3. Amakuru twabashije kuba twamenya nuko yaguye muri King Faisal Hospital azize uburwayi yaramaranye amezi agera kuri 6. Senateri Nidendereza William yabonye izuba kuwa 11/1950 yitabye Imana nyuma y'imyaka 4 yaramaze yinjiye mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda umutwe wa Sena. Senateri Nidendereza yatorewe kuba umusenateri kuwa 13/2019 yayinjiyemo ku itike yo guhagararira umujyi wa Kigali. Icyo gihe Nidendereza yagize amajwi 60% y'abatoye bose ba hamwe 110, mu gihe abagombaga gutora bari 116. Yatsinze aho bari bahatanye 3 barimo Butera John wari wagize amajwi 18.5%, Mutimura Zeno wari wagize 18%, ndetse na Rwakayiro Mauka Ignace wari wagize 7.7%. Nidendereza wari ufite impamyabushobozi y'icyiciro cya 2 cya kaminuza mu burezi, yari impuguke mu burezi akaba n'inararibonye mu miyoborere myiza by'umwihariko mu burere n'umuco nyarwanda. Yakoze imirimo itandukanye mu Rwanda ho kuva mu 1996 kugeza muri 2000. Yari umwarimu muri kaminuza y'u Rwanda, naho kuva mu 2006 yabaye umuyobozi w'akarere ka Kicukiro. Imirimo yeguyeho muri 2008. Kuva muri 2009 kugeza 2012 yabaye chairman wungirije w'itorero ry'igihugu. Mu gihe 2012 kugeza 2018 yabaye umunyamabanga mukuru w'itorero ry'igihugu. Imirimo yavuyeho ajya kuba umusenateri. Bijyanye n'umwihariko yari afite mu burere n'umuco nyarwanda, Nidendereza yagize uruhare rukomeye mu gutoza ibyiciro bitandukanye by'intore haba mu Rwanda no mu banyarwanda ba mu mahanga. N'umugabo akunze gukangurira abanyarwanda kwimakaza ubumwe mu mirimo yose yakoze. Mu nteko yabaye umuyobozi w'ihuriro rihuriwemo n'abasenateri n'abadepite bafite inshingano zo kurwanya jenoside n'ibikorwa biyiganishaho birimo guhakana no gupfobya jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. N'umugabo n'ubundi wakundwaga na bagenzi be bitewe n'uko